Mana we. Ni intsinzi dushimishije kuko byasaga nkaho turi ahantu habi, twari dukeneye amanota 3 kugira ngo tugere 34. Nyuma y'ayo 34 ubugaragaza ko bigaragara ko biri ku rwego rwa 90% ko tutazamanuka, kuko Muhazi iramutse itsinze match yayo ikazikinira n'Amagaju, iyatsinda muri yo niyo yamanuka. Twebwe rero nta kibazo mumamya ko gihari, ariko ntago bihagije, turashaka n'andi manota nibura, kuko jewe contrat nasinye niyo kuba ni beaten muri match 6 kandi biri kugenda neza. Iyi minota mike yo muyimanaginze gute umutoza? Bamwe bavugaga bati ni minota iri mu bagore, ni minota igenze gute muri by'umwihariko yahangaha? Numvaga ntarira. Kubera iki ko yari iminota ikomeye cyane, yari iminota ikomeye cyane. Gukina n'umuntu ushaka ibitego 2 ashobora no gukina umwe 10 kugira ngo akwatake. Rero byari ibintu bikomeye, kandi Rayon Sport ni ekipe nziza, ni ekipe ikomeye, ni ekipe ifite abakinnyi beza, ni ekipe rero yagomba kutwataka, twaje tubyiteguye. Ariko icyo twe twavuze ni ukuvuga ngo nibura muri mediane tubashe kubametiriza. Niba ureba ibintu bakina ni ugukina bari imwe igaca kwa Serumogo cyangwa 2-3 kugira ngo batere centre. Iyo ubashije rero kumetiriza impande birakorohera, ariko yari match ikomeye. Iyi minota 30 ningahe numvaga ari nk'isaha n'igice. Umutoza, bamwe bati abakinnyi bamwe na bamwe babagezeho muri iyi myiteguro y'iminsi 3 mwari mutegereje ibisubizo bya Ferwafa, humvikanijwe uvuga ko bamaze kubimenya. Waba wabahinduye kuri iyi match cyangwa byarangiye babuze aho baca? Nta mukinnyi bigeze bageraho, abakinnyi ba Bugesera ni abakinnyi beza, ushobora kuba ari mind game, ariko nta mukinnyi bigeze bageraho. Ni abakinnyi bafite kontra bahembwa neza, badafite ikirarane. Nkavuga rero ko nta kibazo cyari gihari. Uno munsi nshobora kubanza uyu, ejo ngashyiramo undi, bitewe na match wenda umuntu amaze gukina ashobora no kuba arushye. Niyo mpamvu mwabonye bamwe ngenda mbaruhura nkagenda nshyiramo abandi. Kurara muri lokale mugiye kubikora, mugiye kubikomeza no ku yindi mikino 2 iri imbere? Wabibaza Perezida Gahigi cyangwa umuvugizi w'ikipe. Jewe bambwiye ngo tujye lokale, ndayisaba bayima nkayijyamo, batayima tukajya mu rugo. Ugiye kuyisaba ku zindi match? Match zose giye kubera nshaka unbeaten zose ndaza kuzisaba, ku buryo zose wenda twanaguma muri iyo hoteli tukazava mu shampiyona irangiye. Ariko se coach, tubwire nkawe nka kamarade, ibanga ryawe niriye waje kuri iki kibuga ikipe ya Bugesera kuhatsindira bidashoboka, imaze imyaka irenga 2 itatsindira, watsindira Marine, utsinze Rayon Sport, ariko n'ingufu wexereshije yaba izo rukari nkuko bagenzi bacu babivuga, yewe no mu kibuga, ibanga nka kamarade bari irihe muri ibi bihe bya nyuma mu gushaka intsinzi? Kamarade ko amaze kuba izina ritinyitse. Nyekari vestiaire, iyo ubanye n'abakinnyi neza, abakinnyi ukabereka ko aribo ba acteur, wowe uraza ugatoza, wasakuza ahangaho umuntu akakubita n'akaboko penalty. Ariko iyo ubashije kubana nabo neza ukabasabira uburenganzira bwabo, abakinnyi baragukorera. Mpamya rero ko nta kindi gihambaye usibye no kubereka wenda amakosa amwe namwe. Kubere narebye amavideo y'amamace bagiye bakina mbere, ngenda mbona harimo amakosa tukaza tukayakosora, biza no gukunda rero no gushima Imana. Rayon Sport no kwiyakira imbere ya kamarade. Oya. Kwitsinda mu gikombe cy'amahoro 2013 yibabaje ikura, navuga ngo yigabanyiriza amahirwe ku gikombe. Rayon Sport imbere ya kamarade n'ubwoko. Ntago jewe nigeze nyikura ku gikombe. Rayon Sport nashatse uburyo jewe mbona 3 ngo nanjye mve muzimanuka. Ibya Rayon Sport by'igikombe ntago mbizi. Ibyo nzi bya Bugesera byuko yansabye kutamanuka, nibyo rero narwanaga nabyo. Nkavuga rero ngo ntago wahamya ngo ejo nongera nkahura nayo nkayitsinda, ntago bishoboka. Niyo wahura nayo ukayitsinda, wahura nayo ikagutsinda, ni ekipe ikomeye. Nkavuga rero ko uno munsi wari umunsi wanjye, yari iminsi 2 ikomeye. Gukina na Rayon Sport ukajya kuryama utegereje indi match, iyo minsi nagusinzira. Ubu nibura ngiye kuryama. Kocha, motivation yo kuba bakinye nta bafana bahari ntabwo wavuga ko wenda nabyo byabafashije? Byambabaje, nashakaga gukina bahari, kuko buryo iyo bahari babashyira kuri pressure, babashyira kuri pressure. Iyo wishe umufana usanga nabo bagiye kuri pressure. Wenda icyamfashije nuko nabashije kuvuga ijwi rikajya ryumvikana, ariko kuba abafana batari bahari na pressure nta kibazo cyateje. Muri staff hari abatoza bahagaritse Bakame w'abanyezamu na Peter Otema Kagabo wa fitness, harimo akaboko ka kamarade mu kubahagarika, byagenze bite, baragaruka? Sobanurira. Wenda mugiye mudufasha abatoza, mwajya mudufasha ibintu biri muri tekinike, wenda mukegera abayobozi nka ba SG, abavugizi b'ikipe. Njye nabwiwe n'ubuyobozi ko abo batoza tutari bukomezanye. Iyo rero mbibwiwe n'ubuyobozi ni nkuko nanjye ubu nazi niba nzakomezanya nabo kuri Etincelle, usibye wenda ko aya manota aya yari azatuma nkomezanya, wenda uwindi niho bizaba bikomeye. Ariko ntago umuntu umenya ngo ni ryari umutoza ahagaze, ni Ni kubera iki? Ubuyobozi bwarabimbwiye, ibisigaye mwaza kubaza neza ubuyobozi bwabasobanura bakababwira impamvu bwabahagaritse. Ntabwo we bikubangamiye gukora udafite umutoza w'abazamu ndetse n'abandi na match wenda zigiye? Nari maze kumenyera kudatera amakona, ariko birangora, hari igihe nanayitera igihengeka kubera atari byo narimenyereye, birangora cyane. Noneho ujya no kuri pressure, iyo uri concentré muri vestiaire uri gutekereza iby'ikipe, ariko iyo uri gutera kona uri kubakoresha ntabwo uri concentré à 100%. Navuga rero ngo ni ikintu ubuyobozi buri kwiga, ejo bundi bashobora kugaruka. Murakoze namwe.